Goma bambuka nyine bagiye kwisabira amasoko. Ubundi byo ntago ari bibi. Gusaba amasoko ni byiza. Ariko rero ubigize intwaro urumva yo gushyira imbere kandi burya sande dusaba isoko akenshi uhigika abandi cyane. Usaba isoko utanga ruswa iyo batarebye neza kugira ngo uribone bitewe nuko tenda cyangwa niyo tenda board ikora. Yego. Which is not bad kujya gushaka isoko. Ariko ntago bigomba kuza imbere. Kuko muri revolution. Banzuye n'isoko ryawe atari nka cadeau empoisonné. Yego. Niba atari nk'impano iroze umuntu urumva? Yego. Mucyo wita ubwoba bwe ukawubyaza umusaruro. Kumbe nta makenga agira aruta wa muntu wigira ko ntacyo atinya. Nashaka gusimbukira ku bajyanama. Abajyanama bagira inama abayobozi bakuru. Yewe nabo mu munyeshyamba nayo hose. Yego. Ukubwira atari ko turebe neza niba muri Goma ku masasa turikiramo hataba hari abatudizatinze natwe. Yego. Bazi mode operatoire yacu. Sibyo? Bafite inshuti mu bacu. Bashobora gucikira muki mu bukebebe. Ugasanga umuntu ni babiri ni batatu kubera ko akuzi mwahoranye mwagize gute ni dizata wawe atangiye gupfumura bank. Atangiye nta kinyoma cyari mu kireka kubyo badafitiye amakuru kandi nabyo babyiseguyeho. Yego. Sibyo? Ndabyemera. Ariko kuza ahantu ukavuga nanjye kuvuga amazina ariko se byiza. Ukajya kuyica n'ukava umeze nk'umuntu wasaze. Neza bagusajije biracitse. Ngo biracitse zana views. Views se zamara igihe kingana iki? Harico ntashaka kuvuga izina mugenzi wacu yakabije ibintu bya Kongo hoko. Akose ubusira cyariho. Yaza amapironi. Yego. Na amapironi ateye ukwayo yo gutwara umuriro mwinshi cyane. Ariko Uganda igihe tutari tubanye neza irabyanga ko anyura ku butaka bwayo. U Rwanda runasaba ko rujya gushinga amapironi ku mafaranga yarwo. Nabwo birapfa. Sinzi aho iyo projet igeze uyu munsi. Icyo ngambiye no kuvuga ko hari amasoko y'umuriro uhambaye muri Ethiopia kuko batashye iriya Grand Renaissance Dam. Ifite umuriro mwinshi cyane. Megawatt ngira ngo zirenga 1000 urumva ni megawatt ngira ngo niko babyita kandi uwo muriro ntabwo wabahaza wonyene Afrika yose ishobora gucomekaho. Rero kuba M23 nkuko byatangajwe na guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru Bahati Musanga igeze no ku rwego yumva ya shopping umuriro hanze ikawe importinga sha Sandri hereye hasi nayo makomine nayo n'ikintu ariko AFC/M23 ishobora kuba itanagamije kugaragaza ko hari haba Kivu ebyiri ikaba yaba Kivu umwe ariko ifite ama district afite kwa panze bakabipanga bahereye ku mujyi wa Goma ariko n'uwi Masisi arajya Remenge wenda na Masisi izitwa ukundi kuntu kuko iyo ushaka gutegeka uhindura ibintu nk'ibyo kugira ngo ukuremo abantu imyuka y'ubutegetsi bundi bwatambutse ubazanemo imyuka y'ubutegetsi urimo kuzana na Kivu bakwemera bakayita igihugu cya Virunga kandi byaravuzwe nabyo yazambi ikitekereza kuri uwo mujyi wa Rubumbashi wenda we mutazabyumvikana gaho yumvikanaga n'abari ku butegetsi mu buzima busanzwe. Nta wamenya hari n'igihe abantu banenge mu veturanga ifata ahantu hato ngo cyangwa uburyo bimwe twavuga ubushize ariko muri plan izayibona hari nafu hahagije kuhubakira ibyo ngibyo wenda ikabona kuzahuzuza as a complement nko kukompleta ikabona kukuza hatuzuye gufata ahatarafatwa muri Kivu zombi ikabona wenda byanaza n'ahandi hatarafatwa cyane ko ifite kapitali y'intara iyo ntara muri administration bifite yose kandi izo kapitali z'intara zifite Bukavu na Goma. So kugura umuriro muri Ethiopia rero na makuru nabonye yatangazwa no munyamakuru Oster Malevika sinzi hari n'igihe nuko ntabwo dukoresponda urumva ariko ibindi mwazana bibaza abandi bayobozi Oster ndagangira nimero ye kandi ubwo kumubaza ibintu yatangaje nabyo bari ikibazo. Izi modoka zuzuye imihanda habamo iyawe ikibazo niye hize uzayigurira barakubesha abakubwira ko gutumiza imodoka bigoye nta gihe na kimwe gutumiza no kugura imodoka byoroshye nk'ubo hamwe na Gugaga Cars kompanyi yonyine wabaza imodoka y'inzozi zawe na spare parts zazo ku giciro gito bagufitiye imodoka nziza za Kia Sportage, Kia Niro, Kia Sorento, Kia K5, Kia K7, Toyota Prius, Toyota Camry, Toyota RAV4, Toyota Corolla Altis, Toyota Vios na Toyota Yaris. Aha ntibigusaba kumena banki wanabatuma ku ruganda mu minsi mike cyane imodoka y'inzozi zawe ikakugeraho bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0780 50 79 30 cyangwa 0788 32 66 uranabandikira kuri mail yabo ni gugagacars@gmail.com wanabasanga i Nyarugenge mu nyubako ya Jeff Plaza floor ya 4 room ya 6 Gugaga Cars. Buy and ship your dream cars.
bakunzi bacu turabasuhuje aho muherereye mu mpande zose z'isi mwebwe mukunda ibiganiro tubagezaho umunsi ku wundi ni ukuri turabashimiye cyane ndetse munakomeza mukora subscribe nk'uko muri kubikora neza cyane. Mashari turi kumwe n'umuntu wacu mu busesenguzi no kwigana bigiye bitandukanye. Masha karame ntabwo ndi bukubwire ngo waramutse kuko nawe urabibona nimwiriwe nimwaraye nimuraho bitewe n'abo tubwira nka Mugisha yego ubu turamubwira uramuke yego abari muri Australia ngira aba followers benshi yego nabo bageze mu wundi munsi China East Africa nahe hose tugendera kuri Fizo orere imwe babe biriwe rwose turi kuyihango umeze neza se shameze neza ariko ewana ubukene buranyishe ese Sandrine nk'ugiye wazahura n'ibyago bimeze nk'icyorezo cya covid ukazuje ko ikiganiro ngahita ngikubita nawe nkakiguha gute haba ari utangiye kukubaza nk'ubombaride ibibazo rega nanjye ndi moderate nzajya ngusubiza hari igihe uzaza umunsi umwe nakuramukiye bigutwaye ikizi urumva nzabwira no kuri tekinike tugire guki tugukubita iyo surprise Masha umwande akanyenyeri ariko wampaye 100 nanjye zari kwishyura nibyo ubwo urumva mu Kiswahili bakitarake ko mbona se ubukene bunyishe mu matariki ya mbere biragenda bite ubukene buterwa n'ubukire nukuri none se umuntu utagira planification ntashobora gukena kuko ntacyo aplanifiye yego aya afite yanana kura pesa zake kihorera yego arazijya uko abonye kose ariko iyo ufite plan nyinshi umugambi muremure n'amastrategie amwe namwe yego ntushobora kugira ubukire yego ubukene buzana ubukire bukagarura ubukene by'ibyo ukeneye nyine wumva bituruka ku ijambo gukenera rega niho kavuga ngo gukena kuko harimo izo ntuzi ukora ebyiri buriya rero ukeneye byinshi budget yabaye nini ubu urimo kureba ukavuga uti ndashaka kuzaha abantu vipaji none nanjye nkajya ngaragara noneho hakagira kamera urumva hakaba hagira kamera ebyiri ibigukubitaho nikubita kuri jewe urumva ni ya wide ubwo ni kamera 3 kandi ugahantu mudukurikiye uri nko mu Burayi yumva atakohereza iki kamera kindi ntabwo dufite kamera zihagije ngewe abantu bankurikira icyo nabisabira ni muri biganiro byanjye niyo nkugana wewe kukureba se uyo kundeba wewe kukureba se wewe kukureba bazaza n'indi kamera ya kabiri hagira umuntu utanga kamera abande banankurikira banagukurikira bandebe mbone views nyinshi no nzakora igishoro ndibashaka bazane barebe views bazane na kamera ese kwiko bahata gutanga kamera nuko nzi ko zitangwa reka ngutere story Sandrine waruzi ko abantu mbabahe abantu batanga kamera je ibyo bintu nabyo nzi jewe singiye kubeshya nka sound yanjye hari umuntu ugitanga sound ya podcast yanjye hapfa kuba ari ikintu cyapfuye akigira kijya kimbabaza simenya ngo yitwa nde simenya ngo ngira gute ko oya uwowe akunda ni n'umukunzi ka umufana oya ariko bajya bansereza ngo ibijwi bisohoka nabi nicyo kintu muza kimubaza amasha namajwi yawe rwose wihanga amajwi yanjye ameze neza ubu ngo uyakosora ufite amajwi asarara ufite hari igenda y'ikiganiro cyawe nayo byajya hagati none se ko hari igihe ngikora nge nkumva kiravuga neza mashini yanjye abantu bakama feedback ntumva maze kubyumva ibiganiro byawe birenga n'10 rwose ubu se nkeneye migiserera oya aho biringiye kubivugurura shano kuri Imana ihumugisha uwo muntu pe ibaze abenshi aguhereza icyo kintu ariko akakwibwira akagira iki condition ariko kubutamuzi we n'umukunzi wawe we abiguha byuka kundi biganiro bye cyose suko ntamuzi kundi ariko sinzi ngo ninde ariko aba mu gihugu cy'Uburayi cyangwa muri Amerika kimwe muri ibyo urebye nimero wabimenye hari no network nawe muri Belgique hakuzi ko muri umukire burya ntabwo abantu ugera ngo nzi ko babaho n'ukuri kw'Imana sinshobora kubura wifi yanjye gose ashyiraho igice ngashyiraho ikindi bitewe n'imbaraga za wifi nkoresha noneho ahantu anyasekereje niyo yasimbutse ukwezi bigira nk'ideni ubutahara kuba donc nukuvuga ngo ibintu dukora urabizi n'abadutuka yego ariko ibintu dukora dufeedinga societe tugaburira ubwonko bw'abantu benshi yego buriya umuntu uri kure cyane nuri hafi kandi atavuyemo yifuza kumenya iby'uwabo kandi Sandrine biri mu kuri cyane sibyo sinzi niba muri renye dutari yanyu haba ikinyoma ariko biratangaje si turimo uyu munsi abantu bahetse ikinyoma bakurikiye views cyane nge mu 23 ngefashe Uvira ngo Uvira tombe umuntu muzima utekereza wavukiye amezi 9 kuzamura
nubwo atakuzura kandi agafashwa agakura akabeshya abantu ngo umujyi runaka waguye ikibazo buri bukoze ikintu kibi kiri presque crime kubera ko hari umuntu ushobora gusohoka mu gipangu cye kibona poste yawe akajya guserebura akajya kwakira wazarendo no kubakomera amashyi ati murakoze bareberateri bacu mwaje yego kandi ari wazarendo arimo kubwira bakaba baramwishe uwo muntu amaraso yuzayabazwa wabonye ibiganiro dukora la fois passée twavugaga ngo wano critique mu Ventura cyangwa se bavuga ukuri kuri mu Ventura wowe ubeshya icyama ukigira intama kuri cyo kandi uri bihehe kugira ngo gusa kuko ukuteye by'umwihariko cyangwa ufite izindi nyungu zinda yawe. Hari umugabo witwa Mayisha Patrick ni mugenzi wacu afite na channel ya Bingwa niba ari Bingwa Plus ubu ngubu sinibuka nigeze kuva kuri ikiganiro sinimukurikira cyane arimo avuga ngo hari abantu basigaye bajya Goma bambuka nyine bagiye kwisabira amasoko ubundi byo ntago ari bibi gusaba amasoko ni byiza ariko rero ubigize intwaro urumva yo gushyira imbere kandi burya sande dusaba isoko akenshi uhigika abandi cyane usaba isoko utanga ruswa iyo batarebye neza kugira ngo uribone bitewe nuko tenda cyangwa niyo tenda board ikora yego which is not bad kujya gushaka isoko ariko ntago bigomba kuza imbere kuko muri revolution banzuye n'isoko ryawe atari nka cadeau empoisonné yego niba atari nk'impano iroze sibyo noneho urabitera imbere gize inyeshyamba wera tubivuzeho gato sinaho twari turi ubwo turetse twakomereza rero twanahakomereza ntacyo bitwaye nta kibazo turahakomereza yego izi nyeshyamba ziva mu bisekuru ntago ari ibisekuru azisace ariko iyo metamorphose yazo ukuntu ikoze General Major Sultan Emmanuel Makenga abagomba guhakikisha ngo mistake Jean Pierre Ondekane yakoze wayoboraga ingabo za LCD mu buryo mu cyangwa ubundi n'abandi bagiye bazamura mistake General Nkunda yakoze Makenga ntago agomba kuzikosora zose yego umva dafite task ikomeye hakeneye abajyanama umuryango utagira abajyanama urarimbuka urashira ariko wenda ndanabyumva buriya ntabwo naba ibi nivugishwa sinabivuga ndi masisi cyane bakurandura urumva yego ariko nanone ibyo binivugishwa ndahandi ntabwo ari ibintu nanone bitakwiye kumvikana yego that is why abantu bagira abajyanama hano tunigisha bagira abajyanama babwiza ukuri bagira n'abajyanama batababwiza ukuri urumva bamenye kubalansinga bafata umwanzuro hari ijambo General Retired James Kabarebe ni role model w'abantu benshi batandukanye haba mu mbigoro hamaze ndetse n'ibyo n'amateka ye na background ye yigeze kuvuga ukuntu hari umuntu ngo ku rugamba ngo wari umunyabwoba si ubwambere muvugiye ku ino cano noneho abagenzi ba muri reportinga nk'umunyabwoba yego noneho ngo His Excellency we aravuga ngo bamuzanire mu itimu yiwe shaka kuba ntabitondekanye ko yabivugaga ariko ni muri iyo sansa noneho icyo yabwiraga icyo numvise avuga nuko no kuba umuntu afite iyo phobie afite ubwo bwoba ngo baje gusanga nyuma anabyo ari ingirakamaro kuko ngo ari ikintu yababwiraga ati hari ahantu fete atansiyo bagenda bagasanga nibyo yego urumva ariko uwo wumva ubwenge ukiri icyo bita ubwenge cyane ubwenge sinabwita ubwenge buhanitse burenze n'ubundi kuba wakoresha n'umuntu urumva yego mucyo wita ubwoba bwe ukawubyaza umusaruro kumbe nta makenga agira aruta wa muntu wigira ko ntacyo atinya nashaka gusimbukira ku bajyanama abajyanama bagira inama abayobozi bakuru yewe nabo mu munyeshyamba nayo hose ukubwira atariko turebe neza niba muri Goma ku masasa turikiramo hataba hari abatudizatinze natwe bazi mode operatoire yacu sibyo bafite inshuti mu bacu bashobora gucikira muki mu bukebebe ugasanga umuntu ni babiri ni batatu kubera ko akuzi mwahoranye mwagize gute ni dizata wawe atangiye gupfumura bank atangiye gukaba ibitero hana neza abayinkebe nk'izindi zose mwaje murwanya munesha ibyo kandi kubera ko yibrandinga nkawe bikazasebya isura y'akazi kawe cyo gihe ugatanga inama ukavuga uti abantu bakora operation mutaza gusanga mu bisambijana bifatirwa muri Goma bitatu bibereye mu Ventura wenda yatorotse umuntu wakugira inama nk'iyo ngese ubukwiye kumureba nabi kuruta kugira ngo urabona ngo report zose ngo zimeze neza umutekano ni wose kandi abantu batanu wenda barashwe no ntago ari uko bimeze so ntabwo ari byo nshaka kwigisha ariko icyo navuga cyo nuko abantu bakunda amacano ibituvuga barahari cyane abagutuka n'abadutonganya nabyo biri mu burenganzira bwabo katari umuco mwiza ariko tugaburira benshi ubwonko bwabo kugira ngo tube reference umuntu navuga akareba agasaro news avuga ati nibura agakiragishwa nakuyeyo nta kinyoma cyarimo kereka kubyo badafitiye amakuru
kandi nabyo babyiseguyeho yego sibyo ndabyemera ariko cyane. kuza ahantu ukavuga nanjye ngiye kuvuga amazina ariko si byiza ukajya kuyica n'ukahava umeze nk'umuntu wasaze neza neza bagusajije biracitse ngo biracitse zizana views se zizamara igihe kingana iki haricaho ntashaka kuvuga izina mugenzi wacu yakabirije ibintu bya Kongo koko ubu siracyariho ifite viewership nini cyane itangira nyuguti ya i kongeraho y abantu barayizi none subira cyakora ariko ushobora kuvugisha ukuri kukamara igihe kirekire cyane nundi akabeshya icyuma kikamara icyumweru kimwe niyo dufite inyungu muri byose so twahisemo rero kugira ngo dukoreshe ukuri gushoboka kose ukanda ikibyimba agikanda ubabara wamara gukira ukaza kumwereka inkovu yaho cyakiza ati muganga mwiza bahame hamwe rero warakoze muganga iyo ukize nibwo ubona akamaro ke Masha ukiri aho rero wa mugana uhise tuba dukora inverse y'inkuru ariko nta kibazo turagera mu zindi yagiye yego igiye kuzana na amashanyarazi M23 nabonye ari umunyamakuru bita Oscar Marivika yahoze ari wa VOA uyu nguyu uherutse no kujyana ibiganiro n'abayobozi ni umunyamakuru uzwi cyane Goma w'umuswahili uvuga igiswahili cyinshi cyane yavugaga ko hari plan yo ko M23 ishobora kuba ishaka kongerera umuriro mu karere iyobora ukuye muri Ethiopia iyi projet yo gukora umuriro muri Ethiopia yabaye inspired n'u Rwanda hashize igihe kinini cyane ariko u Rwanda ngira ngo no muri Kenya hari kuva undi muriro rwaje gushinga amapirone guturuka Kagitumba genda yaza amapirone arahari n'abantu bahanga za Rulindo barayaza amapirone n'amapirone ateye ukwayo yo gutwara umuriro mwinshi cyane ariko Uganda igihe tutari tubanye neza irabyanga ko anyura ku butaka bwayo u Rwanda runasaba ko rujya gushinga amapironi ku mafaranga yarwo nabwo birapfa sinzi aho iyo projet igeze uyu munsi icyo ngambiye no kuvuga ko hari amasoko y'umuriro uhambaye muri Ethiopia kuko batashye iriya Grand Renaissance Dam ifite umuriro mwinshi cyane megawatt ngira ngo zirenga 1000 urumva ni megawatt ngira ngo niko babyita kandi uwo muriro ntabwo wabahaza wonyine Afrika yose ishobora gucomekaho rero kuba M23 nkuko byatangajwe na guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru Bahati Musanga igeze no ku rwego yumva ya shopping umuriro hanze ikawe importinga Sandri nuko tubivuga bakajya no kuraguza umutwe n'iki byose ziranye shyamba zifite agenda kashari ahantu yo kuhategeka nubwo no kuvuga ngo Uganda nayivuze mu kanya ntizabangira gushinga amapironi Ethiopia ntizatinya kubacuruzaho umuriro kandi ntago byakozwe na leta ya Kinshasa byakozwe na leta ya FCM23 hari ahantu uru Rwanda hashobora kuzitegeka mu gihe kiri imbere nta rugo rwubakirwa mu rundi ntago bishoboka kandi nta kintu M23 igikora ubona ifite ubwoba nubwo abantu bajya igibajijisha bakibwira ko wenda ifite wasi bajya Doha yipangira kugura umuriro muri Ethiopia bakajya ibunaka yipangira ibintu ubona ituje uriya mutuzo wa M23 si gusa ishobora kuba ifite kuzabyaza hari ahantu ubutegetsi runaka bavuga independence bavuga etat fédéral yakubaha y'Kinshasa cyangwa n'ahandi hakwimurirwa kapitale kuko nabo Kinshasa agiye mu mboni zanjye iriya kapitale nta myaka ifite 10 iri kapitale byanze bikunze igomba guhinduka Kongo nikomeza kumera ukomeza uyu munsi ikaba kapitale economique wenda ariko politiki ikegera abaturage kuko iri ahantu kure cyane aho ko biri kose mu 23 ubona ko ikintu cya federalisme cyangwa cya independence ishobora kubita kivuga mu nyandiko ariko bano bahanga babikurikirana babizi babiganira kuko nemera ko ari ibintu baganira batatubwira M23 ntabwo wambwira abantu bafite igisirikare gikomeye kuriya bafite igipolisi ntabwo kirakomera cyo leta aho kugira ngo bubake ikiguverinoma cyo kimeze nka government bahereye mu nzego z'ibanze nk'ubu bagiye gufata umujyi wa Goma bawucamo amakominane urumva yego kawaida abantu bafite igitekerezo cyo kuganira ngo bazayoboke Kinshasa bayisubize ibyayo ntago batangira gukora restructuration ya structure y'ubutegetsi yego uko bwubatse ha mu buryo buri physique no mu buryo buri morale so ubona ko rero gusa nk'umusesenguzi ikintu kiburamo ni ibihangange muri uwo mugambi ariko ibihangange muri uwo mugambi ndavuga ku rwego ku ruhande rw'abakongomani ntago ari byo bisobanura ubuhanga yego umuntu ashobora kuba umuhanga atarabe igihangange akazaba igihangange nyuma in fact ntago mbona abantu b'ibikomerezwa kuko muri Kongo icyo kirakonta niyo mpamvu baza kubwira ngo hari umuntu witwa notable umuntu uvuga rikijyana niyo mpamvu baza kubwira ngo hari umukuru ngo w'imiryango migari chef coutumier kuko hari na ministeri bashinzwe ikintu cyo gushingwa ministeri kiba gikaze burangira ngo ni sindi bukundi umuntu utari mutamba birashoboka hari ministeri ishinzwe
n'imico ishingiye kuri iyo miterere y'abakongomani abashefu b'imiryango migari ndabizi iyo minisiteri ibamo so ukabona sabo cyane babirimo ariko guhera hasi n'ikintu kikwereka ko iriya restrigitirasiyo y'ubutegetsi hari ikaze ubona isa nk'iyahereye hasi nayo makomine nayo n'ikintu ariko AFC M23 ishobora kuba itanagamije kugaragaza ko hariya haba Kivu ebyiri ikaba yaba Kivu umwe ariko ifite ama district afite uko apanze bakabipanga bahereye ku mujyi wa Goma ariko n'uwi Masisi arajya Remenge wenda na Masisi izitwa ukundi kuntu kuko iyo ushaka gutegeka uhindura ibintu nk'ibyo kugira ngo ukuremo abantu imyuka y'ubutegetsi bundi bwatambutse ubazanemo imyuka y'ubutegetsi urimo kuzana na Kivu bakwemera bakayita igihugu cya Virunga kandi byaravuzwe nabyo igihugu cy'ibirunga bakareba ko n'ubukivu kuva mu mutwe kugira ngo nibafata muri Manema nk'agakarere bakeneye kaziyumva aho hantu katavuga ngo tuje muri Kivu gute kandi twaye muri Manema cyangwa se kugira ngo ikindi kintu reka mbicurike wenda naho bafite uyu munsi bakabona naho batarafata banahafungira feri kandi zikakamyo ngo zitanye bakahubaka ikintu gikomeye cyane batageze Butembo batageze Beni kugira ngo batajye guhangana na Uganda muri geopolitique batageze za Gatanga hepfo ngo bajye guhangana na geopolitique ya Zambia kuko Kongo hari ukuntu icyo wakora cyose ishyanga ryegereye aho ngaho rigomba kukwishisha byinshi M23 igize amahirwe ikabonera hayisite kuri Uganda n'u Rwanda n'u Burundi ntibiyivumire ku gahera nta mpamvu yo kujya kwanduranya ku bindi byinshi ndavuga nta mpamvu yo gusatira amahanga menshi kuko utazi uko muzabana ngo ube wajya Isiro ngo ujye gusizana na Sudani y'Epfo kandi utazi uko rizuva ibyawe ngo ube wafata Lubumbashi utazi geopolitique ya Zambia ikitekereza kuri uwo mujyi wa Lubumbashi wenda we mutazabyumvikanaho yumvikanaga n'abari ku butegetsi mu buzima busanzwe nta wamenya hari n'igihe abantu banenge M23 ngifata ahantu hato ngo cyangwa uburyo bimwe twavugaga ubushize ariko muri plan izayibona hari nafu hahagije kuhubakira ibyo ngibyo wenda ikabona kuzahuzuza as a complement nko kukompleta ikabona kukuza hatuzuye gufata ahatarafatwa muri Kivu zombi ikabona wenda byanaza n'ahandi hatarafatwa cyane ko ifite kapitali y'intara iyo ntara muri administration bifite yose kandi izo kapitali z'intara zifite Bukavu na Goma so kugura umuriro muri Ethiopia rero na makuru nabonye yatangazwa no umunyamakuru Oster Malevika sinzi hari n'igihe nuko ntabwo dukoresponda urumva ariko ibindi mwazana bibaza abandi bayobozi Oster ndagangira nimero ye kandi ubwo kumubaza ibintu yatangaje nabyo bari ikibazo ariko ntawe yimumwima hari urumva wabumbaza nawe namubona namubaza icyo abitekerezaho cyangwa se uko yagize yenge kwigira ku kindi kibazo nifitiye kugira tukiganireho izi modoka zuzuye imihanda habamo iyawe ikibazo niye hize uzayigurira barakubesha abakubwira ko gutumiza imodoka bigoye nta gihe na kimwe gutumiza no kugura imodoka byoroshye nk'ubu hamwe na Gugaga Cars kompanyi yonyine wabaza imodoka y'inzozi zawe na spare parts zazo ku giciro gito bagufitiye imodoka nziza za Kia Sportage, Kia Niro, Kia Sorento, Kia K5, Kia K7, Toyota Prius, Toyota Camry, Toyota RAV4, Toyota Corolla Altis, Toyota Vios na Toyota Yaris. Aha ntibigusaba kumena banki wanabatuma ku ruganda mu minsi mike cyane imodoka y'inzozi zawe ikakugeraho bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0780 50 79 30 cyangwa 0788 32 66 uranabandikira kuri mail yabo ni gugagacars@gmail.com wanabasanga i Nyarugenge mu nyubako ya Jeff Plaza floor ya 4 room ya 6 Gugaga Cars. Buy and ship your dream cars.